Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Avuze ngo iki sanka ngaho sobanura nawe nk'umusobanura. Happy birthday to you. Kwiruza. Kwiruza bitavya. Nge nta giswahili nzi kandi numvisha indirimbo z'amaniversaire ziri mu giswahili. Ugeri isabukuru nziza. Ntabwo naririmba ariko ndi umu DJ. Ok, bidije. Bidije. Amugira siporo amuvugana mu gikira. Hey, happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Yeah, yo, this is the Chess Live banyita The Cheese turi hano aho bita ese ndahavugara umujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro mu ngo wacu Rugemana Amina Babu tuje kumutungura tuje kumuha agakeke kiwe tutete twumana kwikomereza gahunda zacu tuje kumutungura cyane kuko urabizi ko no mu ngo wacu byatari sense 2022 imyaka myinshi ishize myaka ibiri turi kumwe muri The Choice Live nanjye The Cheese nkaba ninjiye muri The Choice Live ariko yagira n'isabukuru no muniga navuga ko ari uwa danje cyane ko muri imyaka ibiri akoze ibintu bya danje gohinze vile byatari tukaba tuje rero kumutungura hano ahatuye mu rugo iwe cyane ko yagize isabukuru hariyo n'abashuti biwe gakigake tugiye kugenda tuhita tumukubita agakeke kiwe tumuganizeho gatoya tuganizeho na Grandfrey Fripita ibiki byose tubigarirukeho by'ibiki byose tutubakubita inkuru yuzuye ariko hano mfite agashampanye ka danje reka nze tuguruke tukande tukabakubite let's go. The Choice Live. Sabukuru. Sabukuru. Akosha. Ni muzembe. Nikosha rero. Ena hito fashe hito. Ena ena kasa bokura. Ena kasa bokura. Tuka kwa na kwa televizyo wifunze kumbi. Nisa amanu. Mimeza hito mwagwa. Kwa rini imba tukumbuku nuri imba sanka. Sanka nasa rini imba. Nisa kasa wani na. Na mwana bja wafamu. Ya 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 babu. Isa wakurunzi za man. Uli kwa wana. Buraya inoke kono uji wane gucho. Happy birthday babu. Mwini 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 Nimbere muri keke? Ari mibi buro bya danje. Ntabwo keke nako yifunze. Ibintu birimo indani nako imageregere bibayo. Nabyo ari kuzasanga yo man. Sinzagwa mu nzo. Aya kare ku rwagwa se rurakora. Bro. Usampanye ziko yo darinzwe man. Bimeze bite? Umunsi mero ko. Ee bora Philip tayo darinzwe man gwanzu China. Yeah. Tayo darinzwe last week. Umunsi mero ko kuzisoma hanze byo nakose. Ira dedu. Gusoma kuri. Yasa induka doniyeni. Baje bamwe ngo ari bibabu. Ngari ibintu ngo by'ibibabu. Ibibabu. Ibibabu ngiyo bagize gutya ngo ni bibabu. Eh, n'uri kwikora imbere ya kamera. Kwishyura seri. Naye n'umuntu agira ngo ukora muniga, uno muniga asanga waragiye. Eh, revizi nkovu zose. Nta nkovu. Bro, sanka, suru umuntu umuje, n'usanga ari nkovu rimwe ngira. Ariko kuragira ni fresh man, kuko simvuze ko ari bibi. Ariko byaka. Simvuze ko ari bibi. Oya, abanywa amata bose suko boroye. Aje sanga n'ubwo uririmbye. Uwo muji uramuji uhita umwita abantu bari no kuri. Asaka amafaranga se Peter ahita yamuha Peter yamuha ngo bimeze bite babu ni sa ngiye ngugabije filipiti abibona mu kiganiro ko muri ese
Niwo munsi ubaye uruko abaza bakonga beza. Niwo munsi urumva ngiyewe nkuko mubizi narimvuye oya narimvuye hari haboro bro ngiye najaga nicara muri gereza nkatekereza ku anniversaire shura kugera imfunze urikumva nkumva ni ibintu bidasanzwe urikumva so ariko imana rebe iravuga ati muhungu wangire ka basankara muzaye muri kwe muri interview na Kiza na Peter urikumva nino keke nibindi imana cyambe ndashima imana ako bisa nkaho ikintu kitwa isabukura ari ikintu cyambere witaho byatari oya narugonya mbyitaho basanze imodoka nyinshi hano eh nsanze imodoka nyinshi ndavuga se oya ni inshuti mukanya amajide black ni umbwiye arasohotse hano hanze ari hano tu naba green ari mushubije narari musubije ariko nakuyeho umuso musoro ku nyungu cyangwa nakwesha nakuyeho ven no urukumva na ba green people bari hano barimo hari noneho arambira ati turaza kubareba nabo tuvuye muri abareba nakiramari dore ya modoka ya kiramari mwibonye je narinzi ko ari agatwiko ku munsi umwe afite n'umushoferi oya n'usisi yaje zagwa zigutwara arabize ariko nta mukiri utwara nta mushoferi urimo kiramana arimo hano ubwo kiramana arimo hano arimo hose njye nubwire kiramana z'umubwire atazi ko ari dore imodoka ya kiramana ingiyi urikumva yageze muri karitsi butwashyizeho abarinzi urumva iyo umuntu akigura imodoka abajya gusohoka ngo arebe ko batayibye buri kanya ari kuza agahita ugabije baba yeye oya ntabigabize nani ribi wamubaza cyane hari ariko ndamukubwira ngo mfite ubwo ndi muri bagara frehe ndimo kumubazana umunsi nk'uyu nguyu ubusobanuye iki kuri we nibyo yarakitse umunsi nk'uyu nguyu ngemba nibuka ko mba numva ko aha bavuga ngo ntagira imodoka ari yawe kirama imodoka ntagari yawe je harakaru kamwe cyakunkorera kujya ngo nemere ko ari yawe uri tayari kagashye we unyemerera gusa eh ndiye gutebeza umukire sha mbirambira nari bisha ngira wey ako nano kari yanjye nagari yawe eh nagari yanjye kugira ngo mwishime none urumva si modoka utwika bana utwika se ino nemerega bararuga oya susumeda twotototo eh niyo mpamvu yagiye musanga barozi bagenzi bawe oya imodoka isigaye ari nk'ubutaka busaba ubukode burambye oya urumva chokora naragakodesheje amezi abiri kugira ngo mwishime cyakoze felicitation kirama waguze imodoka nziza kabisa wakodesheje wakodesheje imodoka nziza kirama oya nubundi mu mategeko umuntu yari gukodesha inzu cyangwa imodoka mu gihe yayikodesha abariye inde kandi gukodesha ndizere nubundi nayikodesha kandi gukodesha na amafaranga ugira ngo nubuntu utanga ah njewe ni company ndi kwa yitwa iyo ukora amasezerano uguze ubutaka bandikaho ngo iki ubukode burambye aha urakoze nta muntu ugira ubutaka bwe nta muntu ugira ubutaka bwe njye ni kapa ndi kwamariza mwana yitwa ngo iki yitwa kiramani kiramani driving school ari driving school wa bufite gastari rate niwo wigikira kwa hoze hazo bafite imodoka nziza ingino nivuye ni ndu yije mose duhuriye mu isabukuru y'amavuko ya babu twashaka kukubwira ni ikihe kintu wabwira babu ku munsi nk'uyu nguyu njye mbere na mbere maze mubwire yakoze kunekereza kuko uriye umuntu utekereza kukubwira kuko babu yaranyimbukizizaga yaramwengaraza na madamu singure undi munsi w'undi buriya nishakiraga madamu ya munsi wo kwa gatatu mabara kubiye ngo nzaza na madamu nuko munsi wo kwa gatatu uba ari umunsi wene w'umunsi namugeneye ubundi mbere nakunda gukora umwanya n'uruhari y'akazi byatari muri bicere muri buri munsi cyaka bicere yarangaho ndavuga ni aruduke tubanze kuboneka ariko n'usasa undi mwanya muhereze umuryango munsi wo gatatu rero uba ari wiwe niba bona ubwiye nzaza na madamu yabize nambiye ngo ugiye muyetishe turanajyana basaba ahantu ngiye ariko nasanga nayo ifite utundi tuntu ndashaka kwikemura nyine tubwaho ndashaka gutembera ndavuga ni okay urangire kamiteze ndamwihore hanyuma mbere nambiye nabanza ngushimire wakoze kukunumira abantu b'imbere ariko kiza batugabanyiriza umuziki gake none mbere wakoze kunumira ikindi nakubwira komeze pushinge ni fresh uri kubikora neza ikindi ubahantu heza
Rukumva. Ubimenye iyo kwezi. Aratuye baba. Ubimenye igihe cyo kwishura cyageze. Aratuye baba na. Uri kuyabara nibwo umenya gutuye hano yese. Ariko akuzakubake na wagahinda. Nzakora cyane. Nzakora cyane. Nyine yabanje kumbwira ngo nzakore cyane. Mba nabyumvise. Kiramanirega nawe ngo ni umuturanyi buriya ngo. Zahiri noriyo. Oya. Ngo bugesera nyine ku musaza. Reka ta. Oya. Ni Norvège. Norvège nurangiye kuvuga ahubwo noriyo. Ako mu bugesera nayo tuba dufite. Niho yuzi. Shakira mari n'umukino. Ese Peter igihe wahereye ukora nk'iyo wumva abana bajije ubundi bavuga ibyo bintu. Wowe uvuga ute? Mvuga iki? Ibijyanye n'ibyo ari kuvuga. Oya buretse abaze. Buretse abaze. Oya eh buretse. Waretse. Urikije amashaka aguzanye ntabwo nyike n'igisubizo. Dari hangana nakubarije. Dari hangana. Reka kera maranzi. Akenshi biterwa. Ngiye na nk'urugero hari je mbasha kuvuga ati muri mu bintu jana nunze kamaze n'ikishe mu bintu 30 nkanga diversaire uko byumva kuko ari umushora kuvuga ati ku nguru cyahora tubwira ko nyine kafashwe ngiye mfite impamvu mfite ku rubinga injurize akari nundi wishakira ubuzima bwe muri Loki atabivuga kandi ugasanga nawe ufite bya bindi birenze kurushaho ndubiri rwavuga ko afite ibintu cyane ushaka gusanga ngiye ushika ko ari ikintu ufite Filipita na ndakana kuri we bya dana ndi kurakana imbere yiwe no ngiye ukuntu naje ngiye intego zanjye muri showbiz no kutagira ikintu ngeraho ariko ni intego ikomeye nabyo nacyo nyine cyikuvuga kutagira ikintu nzo zizanye zabayimo nibyo nibyo ndi gusobanura nibyo nari ndi gusobanura hari umuntu ushobora kubavuga ati ngiye it's okay ubuzima bwanjye bubaye expose uwo muhungu ni ikirara ko life yabimeze uko uzacunga hanze hanze ubusanga runaka runaka bahangana uti zani nzi yawe nzani yanjye zani imodoka yawe nzani yanjye ugasanga niyo showbiz zani inzoga nzani iyingi numugihe hano washobora kubikora agahita bumva ko waje kwiyemera cyangwa ashobora waje gukora iki akaba n'abandi biyumvira ku buzima bwabo nyine bugomba kuba ari singuti imiti mini hano nzanye umuntu fresh man ya kirama wakoze mwana wakoze rata wakoze kuza kabisa ngira ikintu ariko aracyahari ah okay twari turimo tuvuga ngo agira ikintu abwira babu mikore byiri imana utsama watubabariye niba bitakugoye ukamuririmbira akantu gato babu kisabukuru y'amavuko ko twese twarebye amajwi yacu tubona nadiririmo tuvuga reka duhamagara umuririmbyi uri hano happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you avuze ngo iki sanka ngaho sobanura nawe nk'umusobanura avuze ngo icyoka happy birthday Ora bisobanuye. Sobanuye. Sabukuru nziza amavuko. Nukuri ko Imana ukoza akantu ka danje na mbere ko twi. Ariko man kabisa happy birthday, more blessings, more cash, more fame. Bintu byose wishinga nyine. Bizaze kwa kundi, you understand? Sir. Man ikomeze imufashe. Nibyo ngibyo twashaka kuvuga kabisa. Murakoze cyane. Dushatse twakoreko. Uka wakoze man, wakoze kabisa. Namwe mwakoze my guy, mwakoze mbagomba kuba ndi hano so busy. Ewan. Yes. Kuzi cyane. Gara kano kari gakenewe. None no sanka ruko nasobanura. Happy birthday. Kanange nguririmbira. Ego. Nyamogo. Ariko maje nyi man. Kanje nje hano. Kamera se nage moving. Oya. Kanange nguririmbira. Sabi yararirimbye n'udukiniye. Oya. Jere kare. Kwaji. Utagiye kuririmba Mayday nabonye uze kuyibyina. Oya ni yose ni bora tugiye kwiruka. Watwaji. Oya urimo gutese ni. Happy birthday to you. Kwiruza. Kwiruza bitafya. Kwagera. Kiremana aririmbye abana barakamunika. Ko numva yango ni garu. Eh urwa wapi? Ariko uri arahogoje nanjye nshizemo ka bag. Abaka muzika nkubaze. Oya ari tuje nkubaze. Kamiloni arahogoze. None se ugize ngo Kamiloni arahogoze. Buretse. Ngabana bakangurwa n'abaririmba nabi. Oya buretse mari. Iri ubyumvishe nabi. Abana bakangutse baje kubaza hiryo jwi ryiza rivuye. Nabo. Baje. Abana bakangutse bahuje ibintu bakanze. Nabo bahumije.
Ano niba kabuza bari bimyabakanze. Imani ibu kinyajara cyarahindutse. Urikumva? Happy birthday to man by the way ngira ngira n'izindi. Ariko ndirimbikarangira. Ora nini magata yihayipinga. Ndiye ngira n'ijuri giza byatari. Ufite bitatereza byinshi n'abyinshi. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mani mujye mwemera bro, mujye mwemera. Asante bro, asante kabisa. Imano zibari nyinshi bro. Inde? Na mukingirije? Imbere ya kamera. Ariko cyo twashaga nijwi. Nago cyo bashaka rukuri umuntu bashaga nijwi. Batazagira ngo nandi umuntu wari uri hano. Oya, dabaye. Batabyitiranya. Dabaye. Dabaye. Wari uri ariko. Utabyica. Sizina njye ubivuye. Yagorotse. Ariko n'abantu bagufelicita. No no tukotora bwa nyuma. Eh. Ni sawa cyane kabisa. Wari umbaje ngo nandi aho. Eh wari uri aho. Ni ukuri. Ndashimye Imana. Eh, aga keke se ndukagwaye. Nduwanye. So the choice. Na teramoje n'umuze. Nta kintu bitwaye. Bitera muri ihenye uguti. Uraitera muri ba bu cyangwa uraitera muri happy uraitera muri Detroit cyangwa tureke kuyangiza tuze kugakata eh twaza kugakata ni fresh eh tuze kugakata nibyo byiza eh hada ruba yambaye karuvati eh tuza gufata umwe tugakata twari turi kukubaza ngino tubwire ngino tu Dore umugore wa Dumba. Ngwino sha. Muka Dumba. Ino tubwiye. Umugore wa Dumba. Ase ako mana hanyu nabwiye musiye bira bintu nge nabo nda no muri. Frigisi frigisi. What's up DJ? Ni fresh. Umeze neza. Nimeze ase muri. Bari badomaga ngo ririmbire babo nawe ho gatoya ku. Nange nagiswa irinzi kandi numvisha indirimbo za anniversaries mu giswahili. Jeri sabu kuri nzi. Ngo naririmba ariko ndu mu DJ. Okay BDJ. BDJ. Amuje aspara muvugana mu gikira. Wa aho se kunyira mana. Ya muje aspara muvugana mu gikira. Wanyoreye mana, nge nago ehehe. Ni singo. Social media. Eh urani papa, no mu ordi sukara shaje. Eh, do. Ora shaje. Rega. Nesera muri ga gira ku myaka. Akungu gashaje. Uzuze. Ora shaje afite imyaka. Uzuze ariko. Ura yarengeje Yesu yapfiriye. Uzuze iyo nteruje. Agaki akungo gashaje ashyiki imboga okay cyane amigari nzari kubona ngo ari kubona ese babuje imyaka ikamene keretse atari DJ mugaro koze kumbereza gukabaza uje imyaka ngaho mani ese no keke katashyize imyaka imyaka se baba yayivuga imyaka se baba yayivuga ngaho yimubaze ture ko ayikubwira oya yimubaze ture ko ayikubwira ndende ndatangira imyaka ya babo ufite imyaka ingahe babo Mungu wangu. Anga sebe hivu. Hey, shida. Urumi. Babu fitinyaki. Babu fitinyaki. Babu fitinyaki. Babu fitinyaki. Fitinyaki. Do. Okay. Ese ni mubichi se mubichi. Mnyaka mubichi. Nese mubichi. Mubukuri. Mubukuri. Ukuze wingani. Mba wuni njimazi mnyaki wili nguzi. Ubwo wakoze imyaka 40 ariko ukiri umwana ufubusanye mu mutwe nta kintu kirimo ubwo ibiri ya cyakora maze nakuze ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu bamfunga nibwo nakuze ah okay ngo si imyaka 2 barakurenga oya ntabwo ibintu bwo basaba aramu bamugize iki ba iriya ngumi warayibonye ariko baba yakubise umuntu ndavuga ati uno muniga naso yakubise umuntu ndavuga ati uno muniga naso DJ Fix ndakubita abantu mamare njye w'umubisi ubu njye yakubise umuntu muri toilet nakubita ni rewe uko ngano oya njye w'umubisi mwahita nsezera ubukene nuko n'umuntu nawe yarabuseze nawe yarabuseze oya kari cyo bagonga ukajya kurekarama wari ikinyabiziga yewe babamenye itara inkoko samunani fi sakuni isombe imbuto z'amoko yose ni ukwirwaza amazi akaranze mana ya igorata DJ mbere yuko tukubaza ibyo mu diaspora gira ijambo bwira babo ku isabukuru y'amavuko yanyishyuriye moto ese wamugara ugira abadiaspora gutse kwishyura moto igora yanyishyuriye moto ariko ya Jean Baza dore sarunga ubwo surumva ari ubwa mbere ni ubwa mbere yaje ari kuvugana na Dumba Dumba kamutera umva se yabonye ukuna guye mugira yo kuvuga ngo sinateza ngwiki oya nubwa mbere nubwa mbere
Nikure kera man nago nzi ko abantu bazimo anniversary bari kuba hana matike. Nuno ngiye nabaje no kujya kuri kamagene ngo yahe. Eh. Urarayewa. Esanse yashire mu nzira. Kadeye bari abashitsi ni bari baje kuri. Urangagiza ibintu bijya mama moto. Bavye kwishura nawe. Ba Paxson Paxson Paxson. The Don Captain. The Don Captain. Bari kuzuturebe bari kuzuturebe. Mwari muvuze muti? Ntabwo ari ubwambera kwishyura muti. Oya nubwami giye sano hanari imazi imana. Ntabwo neza hano babo. Ahubwo byanuye gusanga umuje nawe ugashato ka fresh. Nayinzi kawa mu bice ga. Wari uzi kuze gusura ubwo. Ntabwo mba mu bigori. Oya ntabwo neza kawa. Waje wambaye bote. Wari uzi kurataruka imiki. Aje wambaye kambase mbuka tano hanari icyo nditandura. Sinari gushyiramo agafosi se. Navuze katandura niko konyine. Ubutumwa n'agapantaro kabisa. Mva muri kaburimbo njya ku mapave uri kubibona. Oya bro yambwiye ati washyizemo agakanzu ushobora kwahura n'abajene naga atari kabajene muri ibyo byondo ndabanjya hehera muri iryo vumbi ariko shamageze mbona hari kaburimbo ahantu hose ntabwo ari nk'inyamirambo ntuzatushe nk'uzi inyamirambo ariko njyewe njya nkumva muri interview kenshi uri kurabura maniga kutarabuye babu kugeza umuniga wishyurira aba baby moto kutamurabura njye numfate nk'umu baby man ahantu muri kategori ushyiramo ajye bakubwira mese umuntu yamukuye wamwangije ubu mese umuntu yamukuye umuntu yavutse arimo no kuguha turerakura wasanga afite yahera none se ubu ngubu ubu ko ataguhaye yo gutahura ra Aha. Aha. Yanyumvi. Aha. Oya. Yarara nibisubiza ashiri. Ashiri we, usanze yashiri. Ndamwira dadi. Wa, ari giha abantu. Ubwo dadi ntagusiga ducuri. Turanyinye birambo. Aya nje ntuye igikondo. Wewe batayo muzano musubuza kabebe muze gengo muze uyu ni umuhanzi wa danje akodimba ka kabebe wakabonye ka kabebe kiriwa kababu Yes sir. Bro, kiri gutese. Namahoro. Yo musirikare. Bezeleza producer nawe tuzayimenya nyuma. Ariko Paxson buri gihe agenda na batayo. Afite abahungu inyuma. Abahetse abantu benshi cyane. Meze bite? Ni poor musaza, ni poor wala. Musirikare mu Yes sir, yes sir. Ako nyendo musirikare. What's good, bro? Ako ndo musirikare mu. Nyendo musirikare. Abantu bari bari mu modoka igara gute pa. Abantu bari bari mu modoka igara gute. Imodoka barimo fanda banza banza. Ari boro yabaniga niba yari yahe mu cyegihugu barasotse ko turara. My biggest guitarist bamwe. All right. Akanaka bebe kajye kuririmba uyu ni umuhanzi wa danje yavuye hanze afite video ya danje kandi ntabwo ibyo bituzanye hano tujye kuririmba akabebe ni n'umuhanzi ni umuproducer ibyo ntibirasobanura ntabwo arabimenye wallahi ntabwo arabimenye musa ngo wari ugiye kumuririmbira muririmbira bantu muririmbira gira vuba ari wowe bahaye mikoro hey happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you
wavutse uyu munsi hey wavutse uyu munsi maniga ujuje imyaka ingahe tubwire 9 azaba se bana Let's go. Yeah. What would you have to say about Vas? Hey, Vas, man. Yeah. Happy birthday, yo, bubble, yo, my brother. You must see this sabukure, I love that. Come is ukuri my brother kwenu umutwe ureka abanzi bose maniga bakuvuga ibibi nigo bakuvuga ibibi no matter what my brother. Yo babus. Umuhungu agusanze mu isabukuru direct. Urabyumvuta. You mean Park the Don? Nah, ere kwida dio. Thank you so much my brother. Njewe I really appreciate kubera ko he's a big deal. He's a big name. So umuntu wese wagutanze mu bintu bro, you have to respect. Kandi no afite itafari yashize ku bintu uri gukora. Nuko ago babu nakwembe kwira adutabizi. Yeah, you surprised me. Ya mamage kuri radio live. Thank you so much. So rero cyo nakubwiraga nuko I really appreciate ni migisha myinshi kubera ko hari ubusanga hari mongo gap za generations. Many people niko babi saying, babi thinking. Rimurimbo yanje. Yeah. Kandi nice nukwibesha. There is beef no gap. Beef sama generations. Hey, nindu fite caption. Beef yeah. Sama generations. Yeah. Na generation nibaho. Nuvanga ikiza nuko abasanje abakurikiyeho natwe duhari n'abazaza. Tuzaya duconnectinga kugira ngo twubake ikintu kimwe. Brother. Yeah. Happy birthday. Keep growing. Ubyari byana byinshi cyane nzabye n'imanga. I saw a triple. Ebana. Oi. Arabyara abana batatu babu no munsi. Itera se. Ndamushakira gakingirizo n'ese nzi ngo naza nakaza. Babu nago twamwizi. Oya ahubwo kanje kagwa. Motari we. Motari ngwinano nyereka bagushye ubutu. Fite fiance nago mfite sheri. Byarenze sheri mfite fiance. I swear. Yo. Tugusige keke. Fiance hano naga matari ngamuntu. Fiance wanje. Nago tumuze. Kusabaje message fiance yamaye. Ngani ibintu byinshi ugomba kubanza kuvuga mbere kugira. Mbere kujya. Oya buretse kubanza bureke kugenda. Nimbonye abantu babaye benshi kugira ngo banze ugire. Banza. Make a wish. Make a wish. I did it. Oya bimeke. Nakoze wish. No. Wishing akora man espere like na wishing with my fiance so kandi birahagije. Okay ngo tugire. Fiance man. Umva yamuhagazeho. Usi no muneza ari kuraho umuntu ufite umugore. Ari umuntu yarambajije. Yarambajije ngo se babu ngo uzashora umugore. Mita mubaza ati none se arubwo nzaba mwikoreye. No kumuterura. Babu ufite fiance. Yeah, I have a fiance. Babu ngo tugire message kugira ngo tugire tukurikire n'abantu babaye benshi. Please visit. Aka message ka fiance kuri the choice. Ka fiance wanje oya nayimubwiye. Oya kamukubita. Thank you so much. I love her. And she's one and only. I can't compare her with anyone. Peace. Yes. Ni message. Mukobwa ni wamunyereka. Ara dua na Karibu iwe na gutuzina. Ndikujya ngumure kure. Babu wagiye. Mbanza ngumure kure. Banza kujya kwa message nako twakumvise. Message na bwiye fiance. Fiance wanje I love you and nta numwe nago comparinga kwisi. Kubera. Fiance wanje cheatinga. Oya nago bishoka. Oya ari karagukunda n'ese bwajya kuvuga mu kwerekana. Ari ikindi kintu buriya mane. Uziko buriya reka nkubwire ngiyewe hi. Nago ngiye my girlfriend nago my fiance cheating. Ariko hari relationship biruta cheating. Kuburyo sometimes murashobora no kugucheating ukamubabarira ashobora gukora anything ukamubabarira as long as mwabiganiriyeho and relationship meze neza. Nujya kureba urasanga dukosa every day. Egura birarangiruje wo. Ariko Imana igenda itubabarira so. Ariko binabirenze ibyo ngibyo. Fiance wanjye didi Imana baraziranye namu babwiye be. Oya ariko usize keke. Ugusiga keke. Usize keke na champagne. Nasigana abantu babiri. Aba DJ babiri. Aba DJ babiri. Ni champagne se.
Didi manura mwemera? Eh ararenze mana afite naka mix gashyashya kibisazi. Iyi champagne se. Champagne ni wowe yiguze. Champagne ni wowe yiguze. No se baba nk'inzoga. Oya iyi champagne ni ya babu yavutse mana twe nta kintu bitubwiye. Kobe isigaranye ute? Mese namufashe surinje. Kandi ibintu bakeka ni Oya narinje ruvuka rufata mana. Bagushinja abagabo banga. Umwe ngo mu diaspora da. Dumbas. Ufite umugabo se? Oya ari umuhungu tutatire. Wewe wa wundi nabonye kuri airport. Feruzi harya. Ari aka video ni prank. Mutandi harya. Feruzi. Ya video. Ya promoting. Ya video ni prank. Didn't pay. Ya video ni prank. Ya yindi ayindi ngwe jo bundi ngwe agiye kwakira ngo mu diaspora. Bamwana amafaranga mfite makuru kwa my desa senkana. Kugira ngo ajeyo. Kugira kwakira. Afatere bafatere video post. Ngura muniga. Aratubwira izo desa warazini nacyo ndi bivuge ngivugira izo desa warazi cyane ko nakumya ngo niyishuye mse numva ko agenda yishuye we ne se babu yose muri ni babu sugo oya mani ke babu we yishye moto ya kibiri asha babu yanshire moto nako nzamukira no se desa senga no zamba azabivuga umwaka wose rani oya mani bira bya desa kuri gafite ifara desa senga ni ngo yokujya kwakira mu diaspora shiraho nibiciro kibabwira ibiciro babwiye nibiciro yaranyakiriye oya ma yarakwakiriye waramwakiriye ninjya yaranyakiriye hara ntago haratwarakiranye cyakoze sha cyakoze ibintu no mafaranga nta rukundo rubiye abiri ariko mwarakiranye kugiye kugira umu DJ nuzana nta rukundo mandi mamani eh umu DJ nta rukundo cyangwa ase bimera bite bimera bite kubura umukobwa uri ku DJ abandika bose bizi yo bamaze gushyira makariro kuntu babimeze ubuko kuko nambaye kubya ni iki cyagusa byusinga mfa kubura umukobwa ntago bimataringa umukobwa agaragarira ku kibero oya nta kibero n'uzi umukobwa babashaka nabonye siga bambara twa twa ariko bereke ikintu kibaye ni hari abatajya ngena oya zana ngufashe zana nabi ndagufasha ntagira ngo nanita mu bintu by'ibishampanye batajya ngo nagi ibintu mba mvuga ndagira uziko wakizeho n'imisatsi banzu bakatire neza oya ariko ari ene nashizaga plante ndavuga ati ngiyewe nishyiraga plante namba akajipo ngani muhindura topic ngereka ngo basi ndinda kugira inama yo kugira ngo wambara akajipo unifotose cyakoze nese mbona nibwo bwambi nabonye ko nibwo bwambi nabonye ko following abantu benshi bazi uyu mukobwa iyo kora muri story yanjye yose ya IG ah mutaginza yakajipo yakajipo ewe ishano ryari ryagwa igihugu cyo bitagwa se ibyo yashinjwaga nabi nubu ndacyabishinzwe yari byajya he ariko ngiye kintu nase nito kubona nyine ikintu haje wambaye ariko nge na numvaga baba tabahantu heze n'ukuri kw'Imana niyo mvasha mena na uvena onje ye umvaga babu ngurutse mana siko ajya ngo n'umuntu inde eh nago ra muhungu nago amwizera naga kunana n'icyana kibi igasaba baba afite umusheri w'umuntu zo mu pastor ariko shababora aruwa hamana usko nende kuvuga babu nge nisanga nasharafite buretse arambona uretse umujyana se kugira ikibungo afite ashe gabutunga kazi imana yamutabaye azo cyabahungu bose urajyana bahe harabana twaye wowe ko naragufata se nge sindagaragara nge sindi umuhungu nago nange nge sindi umuhungu nange wasanga na joining wapi nge nago ora joining iki abandi cyikadi abarape kandi ndabizi na amagambo asoke hanyuma didi ubwo wasanga ibintu uvuze ukomeje abonye cyana kigikobwa none aranungurira nise bihuriye no kuba umuntu ateye neza n'uzi umukobwa amere kubwira umukobwa ko ari mwiza none abimubwira se nago ndeba ngekerese nima nimo ari yo bagushinja ariko kiza basanga ari we yabibwiraga turabona ari mwiza ushaka ware sinabwiye kuri iki sinabwiye dije muraburanira nase taburanirana akazi si kamwe didi ufata gute umukobwa waje mu mugabo wanyu cyangwa umubona gute shusho y'umukobwa waje mu mugabo wanyu yewe buriya abakobwa bagira gahunda nyinshi hari umuntu akusibye n'abakobwa gusamana hari n'abajama ujya kumva umuhanga ngo ndashaka kuba ngo mu DJ uri uhanga ngo muri kumwe n'ibyana direga tuhita wumva ahantu mu TV gituma ashaka kuba mu DJ hari n'umukobwa rero uvuga ati yiba haba wenda ashaka kuba mu DJ nkajya matwika nkazajya mbandi asaba mugani ukiraho didi ntagucimwe ijambo umukobwa yagiye ku mu DJ kama niga batubwiye ko abashaka kuba DJ kwera ibyana mwige mu mushaka oya hari n'abakobwa babashaka dress y'abagabo oya ngewe muri life kuno neye nago ngiye nshaka adresse y'abagabo nabasanga mu kabari muri church niho haba ibigabo byiza bituje birekura cash kurasambura inyamirambo abakristo baranze warabatizwe wa erekareka ariko ngewe bivuze ngo mana ngewe DJ nyine like ndabukunda tu ndabukunda kandi ikintu nyine nisanzemo ntari nzi ko napfa kugeramo tu so ngize chance mbona birakunze mana ni ikintu nyine nge nanubaha tu mu DJ buraho mu DJ n'umuhanzi nubaho mu DJ mana
ubu ngubu birabaye ngombwa ko baguhitishamo indi myuga nk'ibiri ukore ku DJ wahita muhe mugabo iyihe myuga se ngaho yimensha ni yose yari yose nawe urabizi kitaba muhitishemo aho iyi iruta ubu DJ kuba umuhanzi Uwes ngombwe n'umuhanzi kuba umunyamakuru abe nkandi Uwes mwe munyamakuru nta muhanzi ubona ushira ureka oya barashira ariko wanibagiwe ninaji waya nagaruka amazi ninaji dukorerwa muri tuzanwa na mop group harimo uturi ninaji drink harimo dufite alcohol ya 10 mop ubu ngubu ni babanje DJ Didier man sakurutakeze sakarago yabacho ariko afite nuko nari kureba muri mwese nde wanzanye Oya, ndu kujyanye. Ikibazo so gukuzana rero. Ahubwo ni ndu kujyanye. Ikomereze. So wakuzanye ahubwo ni ndu kujyanye. Ni waruri kunda buri tuntu twabakobwa nyine ibintu bona. Mutangaye baratere. Umukobwa nyine mu. Ya, kubona umujewe hari abakobwa wenda banciye mu ntoki. Babaye ba DJ. Ndio nashaka kugera ku cyane ko yitoza ba DJ. Baba na ba DJ beza, urumva? Ariko nyine hari nabaza ukabona hari nabaza nyine ugasanga man ntago ikinajemo akizi cyangwa gishaka muri make akaza mu bintu ari kubona hari indi purpose afite so ubundi ari uburyo njya challenge nka nk'umuntu umbwiye ko ashaka kuba umudije eh hari uburyo ukubwira ko ugomba kunyishura kugira ngo mwigishe ibi niki zamuha abantu iyo baje gusaba kwigira abadije no no ngana naguha consistency ngakubwira ati rero nje niba mu kimwe twumvikanye kuzajya wiga gatanu ukaboneka kabiri ukama excuses imistatu ntago tuzakomeza kwigana tuzaza turekeraho ngaho mwarimo mwiza so rero icyo gihe bikwereka ko umuntu abishaka cyangwa abikunze so hari n'ubundi buryo ubonamo umukobwa ukabona ni wa mukobwa cyangwa undi muntu wese runaka ushaka kumenya ku bintu byo kudija ugasanga afite notion ugasanga n'ubundi nubwo ashaka kubyiga nyine hari ubundi buryo ajya byigerageza mu byaranze eh byara sanka igitumye utaha ni imodoka ese mana nawe urata imodoka igiye mu bakora ni imodoka kutashye renzwe kiramara muhayeri sanka wicaye imbere ese ko kira imodoka baragutwara ariko byo nibyo rinda bosi aba bosi bicara imbere bosi bakicara inyuma yes we bawanza umwana udafite amafaranga ya moto oya nese babusa ari baba arahari ehe ufunze sambusa ku modoka y'abana oya aba bosi ariko bicara imbere oya nsebya nari ibi nsebya Ori kumwe na dadi na kibazo. Kumwe na shofera aho ngaho. Wicaye umwanya wa bonsa. Saka reka tsigari ngusengera ubutaho zajyo bicara inyuma kiramana yicaye. Reka je tuvuye reka tuvuye. Ku ruhande. Turi gusoza. Turi gusoza. Kibazo cyawe. Oya baracyakugira inama. Bari kitubwira papa. Aba DJ wagiye. So rero ugasanga consistency bikanga. Ugasanga na consistency ugasanga ni wa muntu ushaka ko umwinginga guhera mu gitondo kujya nimugoroba kugira ngo aze. Ukamubwira ngo nguri bwa ku munsi twiga ngo ngo ndumva mbyibutse ugasanga nyine icyo gihe mitambura cyane Frix yari yarangariye nibwo ko cyane gifite muri nuza muri nani stop uri gutegura uri gukora muri namitsi cyane asize kwaza ze man waracho umuntu wese kamunshinja man Timi eh wewe wacha ona libaje ako wana joini gidiman tuzo mukingirize se mukingirize nani ngire gutya rambura ikiganza twagiye gidiman wewe turabure kugira ngo dusoze ko kitse ugasanga nta consistency buri kintu cyose wakora ugikunze bisaba kushyiramo consistency urumva and then na buri muntu wese ukubonye mana abona ko ufite ubushake bw'icyo kintu rero biba byoroshye cyane kuba umuntu yagufasha na bitamugoye cyangwa yakwereka inzira ngenderwaho ibyo ngibyo rero biba bimeze neza ariko ikibazo cyane nashaka kubaza nyamukuru ni ishusho mu mukobwa yaje mu mwuga w'ubudije ishusho mbona umwana w'umukobwa se kuvuga ngo iyo umuntu urumva ko ufite abaniga ubibonamo ishusho bajemo mu buraya bajemo gushaka ibyo byana n'ibiki hari n'abakobwa aho niho nashaka kugera rero hari n'abakobwa baba bashaka adresse ndimo urano arakomeje didi arakomeje ndimo urugero hari nk'abagiye South Africa ndabazi adresse gusa pati imwe gusa wow agahita agenda
gahita agenda uwo nuwambere uracya DJ wawo wanuwambere yahinduye akazi ndagiye ugeze muri diaspora ragiye nimba ushaka ibindi bintu bishaka ya mbere wa kabiri arumva wa kabiri aya bakobwa abakobwa at least naga ari bose mane twa dufite gahunda mane n'umukobwa wese ushaka this is stuff z'ubu DJ nabyige mane nabyige agire crash ikintu hari n'abaniga baba DJ babanebwe mane turusha kumuvinga bro rero kuri umu abande Nese nyina ajya kwiteranya. Bari kwiteranya bavuga kwiteranya. Abarezi boy bari izi. Imbaraburi. Nago nabavuga. Urabatinye? Abarezi boy bose azagukubita gutya ari umurezi. Nge nago natinye umuhungu ariko nyine umuhungu na. Ariko nana namwubaha. Uyu muntu turi mu mwuga umwe namwubaha ariko nyine. Nebwe naga neza tu. Munebwe uramwubaha. Oya ariko nese nizo choices bari izi. Nese ari guhitamo kuba umu feminist. No gukomeza kuba wa muntu nyine komeza unga uganjijwe no mu feminist ndi gushaka kuvuga ni wa muntu nyine utemera icyo umugabo avuze nyine ushaka kuba hagaze nyine wa muntu feminist nka bimwe byabadidima wa nyine wagaye ingare aha byabadidima hoya bimwe mwirwa mu rwanya eh ubwo twirwa turwanya eh narigize aha ari uko ayi buri bimwe bigera aya nimba ari ibyo turwanya ari ku ingare no kuba ari ku ingare no kuba wa mugore nyine uri hari uri roki wumva icyo cyose umugabo avuze ni bikira ariko se ni ngombwa ko mwumva wotanyumva like Nago nge naba oya nago naba wimba ari feminist nimba ari biki ingare feminist nago naba ingare sibyo ariko mu giye dukundana cyatubana cyadukorana mu mwugo wari wose turi inshuti imana nakumva nawo kanyumva ariko utanyumva nagara eh nge utanyumva nakugana nanese ngubeshye ndi bamushobora mu bijyanye n'iki ahubwo naniranye nihe w'umunaniwe nihe akunaniwe ananiwe ariko didi njye sinumva nkaya numvishe abantu batumva batumvikana didi mushinzwe aba DJ b'abahungu ari igihe kigeze kuza icyo kibazo kinavamo gakeya ndibwo ko nta mabuja ntuza yabivuzeho aba DJ b'abakobwa bashatse kujya mu mwuga w'ubudije ari ukuntu muhitamo hari ibintu banza gusaba biri ku Rwanda bitari bya bindi babiri wari wavuze ibyo bintu bavuga mani kuri muri entertainment yose umuhanzi w'umukobwa ngo abanza kugana n'umu producer aba promoter ngo babanza go kuryaho ikigonde bumbwira ikintu wansa ariko nanone abo DJ barahari abakora akaba n'ababyemera se abo DJ barahari babanza kugira ugiye kuvuga ngo ugiye kwitera ndasabwi abadije barahari bigisha abana b'abakobwa urumva ariko bakanabigisha nijye wari n'umwana w'umukobwa akakubwira ati ni kanaka wanyigishe nubwo ntabimenye didi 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 aze wambara ugakosora umuntu byo kwigisha abakobwa oya barahari ko nawe yigize mwana mwiza marayika ye mwana w'umunyamirambo umwana mwiza ariko heza turi umwana mwiza hari ikibazo mwiza atuma wishyura moto oya babu namubwiye niza fone nshyiramo simukora nge mfite simukadi ebyiri niza fone nshyiramo simukadi ukora nyine ngiye gufungura iherena nshyiramo yanjye namubwiye se na fone ufite ubundi niri we nkuramo nyine simukadi yanjye atabwa kamwishyuye mana ngenda yamusubiza akingaho genera kamera sindi bumuhe gift nanjye namuhagift oya babu ni umuntu mwiza nge niwe muntu wa mbere wampaye interview kuri The Choice aracinga ca bugufi mana mutse ndabyibuka nabwo waciyemo igihe kinini mana ejo mundi nko mu kwa gatanu ako ni umwana igwa se ariko ntari bi babu yeah anyways mukabahasha gafungura akabasha nyirawe nzi kuvuga ibintu biri random anyways ni umwana mwiza ikindi kintu mwifije ni imigisha ni ugukura akajya hejuru nyine tu akaba reka kuba mugufi babo ni igikuri ntabwo nabikina babo ni igikuri neza aransumba ni igikuri cyangwa hari ahandi hantu tutabona ibyo tuzi aragusumba kandi uri muremure ni igikuri ahagana ariko babo ni oya babo ikintu ndi kuvuga tani babo jiwa muri baza nawe ari hari umu babo wundi wo mu imbere babo muri baza nawe aratubwira babo ni mugufi ikintu ndi kuvuga ashaka gukura mu ikofi muri opportunities mu nshuti nziza akubaka niyo family no bisha afite fiance akubaka family fiance narakariye mane undi cyana nyine nari babo bakujyanye cyana babo muri cyangwa ngo bamuri cyana sha ngo bamuri Wavuze ko ufite fiance wavuze ko ufite fiance none ngo bamuri cyane ngo ya babaye
ariko na ari bino babaye ngo bamuri icyana cyitwa baba uzakora izi niga nkanje naharenza yishura moto babu uje ariko tubwira message oya tugize imana uraka moto ora cyaguta mu ari bya gikora hari bya gikora babu uje uje ariko tubwira message a message akugenera nibyo kwifuriza anyways babu to be honest no acha bugufi mana no muniga acha bugufi nge nangira amarere nigira ariko muniga gacha bugufi nkabibona atarukije amazi muri kamera Babu akira abantu twikomereze twangiza message ya kuri babu rata babu kwera kuna cha bugufi imana muhimu igisha myinshi imwe opportunities and ukiri bugufi nge niyo munyamakuru we mwena Irene nandera nange we wanyandike yego akomezaga atanye kuzana beef babu Irene mani babu yaranyandikira ambwa ngo mvase cha gukoresha nyandikira tuvugane mani bitambwa nawe nyandikira mitani nanirya mani atambwa ngo nari beta namamagara ambwa ko nshaka kugutumira mani bitamana ni ibintu biri big yaza shindwa guca bugufi uracha bugufi ra murezi numbaze ubwa zameho sibibi eh babu mani sora wa musaba azagira gute iki bibi wa musaba uri wa musaba ibi kibintu uca yakuguca bugufi kucyubahiruke kukibayiro cyane uko atabimaho nyine ibintu byo cyo mani oya oya nyine aca bugufi bura nuko bako yibaka urashaka na kwa kamera ka eh oya nako nibyo kandi nawe umuntu cabu umuntu cabu gufi yabayuba urashaka ko zagwa kucyubahiro hako dide cyari cyo mugabo cyari cyo kutari cyari cyo mugabo nyine oya nacyo bayiro nshaka nuko ubaha nyine nta kindi no cyo bayiro cyo mugabo nyine nuko ubaha nyine none nuko guca bugufi keretse kwigisha mani usiko nagira discipline na mani Ewe zani mana fuhiye fiance ntazi. Kora muni gatu. Gukwepa ikibazo. Iki? Bagana mubazwa. Muri gukwepa ikibazo. Ikibazo asi cyoza ni. Icyubahiro cy'umugabo ni iki? Ko muri kugikwepa cyangwa? Icyubahiro cyo bagikwepa. Icyo nakivuze mana. Navuze ko acaba gufita undi. Icyubahiro. Niyo mpamvu nge mwuba mana nifite akazi ndavuga oya. Babu ni niga yanjye uyu munsi mfite no gucuranga ariko nababwiye babu yamaye butumira kwa mbere. Ngomba kuza tu. Ngomba kuza nkare mu muri ga wanje. Tuka celebrating very ikintu very blessing man hari abantu bangana nawe mani batakiriho bro abande nago mbazi ko babi imyaka yayihishe yayihishe yavuze ngo kekera babu kushikije kumubona urakuza urashaje uri muri retired no muri retired ari muri cyakoze ariko babo naga vuze nka 25 gutyo 25 kandi uruhinja ni mike ya ako ni 27 27 urakoze cyane kuye message didi man tumisaba kuri babu trick na fix nushatwa kigena nawe umva munse nsezera ndagusezeye ushaka kubona no gobera oya mereke nakwerekeje didi man tumisaba kuri ya babu yemana cyangwa se amena amen message genera babu cyangwa se uratubwira akantu gato umuzi babu ariko babu naka message umugenera babu tuziranye igihe babu tuziranye igihe kirekire urumva akiri umuhinzi oya nago twaheraho nago guziko nago guziko yahingaga magwesha nago twaheraho ngako babu tuzera giye kirekire akiri umuhinzi se eh akizingira akinjira muri entertainment urumva so no mujama uri kuru uca bugufi urakara urumva urakara eh buriya yanga umuntu mubangamira byatari eh buriya abantu bose uzajibona bishima cyane buriya babazwa nakantu gato ikintu cyose kibangamira ibyishimo bye kibangamira umudu yiwahoramo nyine ubuzima bwe yabiramubabaza cyane urumva so ni wa muntu ushobora kubabaza ebana akagukura mu nshuti akagukura mu buzima kandi agahita nyine akapinga agahita kudritinga direct
So this is the choice live rero aho twari turi mu gutungura Babu cyangwa se Rugemana komeza kumwifuriza isabukuru nziza nk'umunyamakuru wa The Choice Live tumwifurije imigisha myinshi amafaranga menshi cyangwa se gukura byatari mu mwuga cyangwa se no gukomeza kuba grand frère mwiza no gukomeza gufasha impano zikiri hasi cyangwa se n'izi fitano zigeze kugira ngo ibintu tubashe kukomeza kubyubaka neza so turamushimiye cyane kubwo umuhate n'urukundo akunda akazi ke turamukunda bya hatari turamukunda cyane so reka nta kindi navuga reka ngire gutya shimine mvuge ngo dukomeze kucya The Choice Live thank you The Choice Live.